Jean Paul kandi yenda sina Jean ariko ni Paul Turayishimye. Yego. Jean Paul Turayishimye rero ngo nkumwe mu bantu bafashe ku mbunda cyangwa se nkumwe mu bantu ngo bahoze ari abasirikare akaba ndetse yaranakoranye na kibamba mu bantu batera ubwoba cyane ubita Kayumba Nyamwasa akaba yemeza ko bari hafi kuza gufata igihugu cy'u Rwanda. Ntacyo bafata. Basagifata se baturutse hehe. Mana, icyo nsaba ni uko n'ubu ngubu ndacyamusengera kuko n'umwana wanjye kandi ufite iyo nshingano yo kumusengera kugira ngo ahinduke. Reka dusenge. Data ushobora byose tugushimiye aba bashyitsi bageze aha ngaha kandi uzi icyabazanye kandi natwe mu ruhande rwacu cyatubabaje kumva umwana wacu avuga ibitari ukuri kandi nk'uko ijambo ryawe ritwigisha ko tuzamenya ukuri kandi ukuri ari nako kutubatura ariko iyo tuvuze ibinyuranye n'ibyo ushaka tukavuga ibintu by'ibinyoma ntabwo bigushimisha. Tubabajwe rero nuko umwana wacu avuga ibintu bitariho. Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gatsiko Media TV, uyu ni wa muhungu w'Abanyarwanda Jiswe izo wa mipangu icyogere mu nkuba. Uyu munsi nkaba ndi mu karere rya muzehe. Karere ka Gatsiko. Ukoresha mikorofone. Akarere ka Gatsiko. Mu murenge. Murenge wa Kiramuruzi. Murenge wa Kiramuruzi. Mu mudugudu. Aho ya Kagari ka Kabuga. Kagari ka Kabuga. Mudugudu w'Ubuhoro. Mudugudu w'Ubuhoro. Ahangaha rero mu kagari kagari ka Kabuga rero nahageze nje gusura babasaza murebe imbere yanjye turi kumwe nabo iruhande rwanjye iburyo ni papa wa Jean Paul Turayishimiye ibumoso bwanjye ndi kumwe na mama wa Jean Paul Turayishimiye nkaba naje ahangaha rero kugira ngo mbasure ndetse nanemeze cyangwa nyomoze ibyo Jean Paul Turayishimiye yirirwa avuga ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane rwa YouTube ahavuga ko aba babyeyi mubona ahangaha bashimuswe rimwe na rimwe bitaba n'inzego z'umutekano kugira ngo babazwe kuri Jean Paul Turayishimiye ndetse bakaba banahohoterwa bakorerwa n'iyicarubusa. Ahangaha ndi rero nahageze mu masaha ya mu gitondo aho nsanze muzehe ndi mukecuru bameze neza tukaba tugiye gukoranira ikiganiro kitarengeje iminota 10 cyangwa se 15 kugira ngo tubashe kubonera twanaganirira hamwe ku byo Jean Paul Turayishimye ajya avuga bimwe na bimwe ku mbuga nkoranyambaga tubyemeze cyangwa se tubihakane. Muze mbere y'uko wenda dutangira ikiganiro cyacu ari umuntu wenda waba waguhatirije kuba tugiye kuganira cyangwa wenda ngo abigutegeke ahubwo se kumwaje mu ntunguye nari nzi ko muri buze. Ndagira ngo rero nkwibarize yego mu mabyiruka ya Jean Paul Turayishimye yakundaga ikibundo busanzwe se sinakubwira ngo icyakora icyo nzi cyo yakundaga ari umunyeshuri mperukana nawe mbese intambara ijya gutangira niho aho tuherukanira nari nzi ko uriya mwana wanjye ari umwana mwiza nta kibazo afite kandi mu by'ukuri ko twabanaga nyine ni nk'umubyeyi na se ariko cya Paul ntacyo kindi muzi ni umwana mwiza n'umwana kangahe mbese uriya mwana wa umwana wa gatatu akurikira abahungu cyangwa abakobwa akurikira umuhungu na umuhona waguye ino umukobwa uwo mukobwa niwe ukiriho w'imfura nuko nabitangira yo mbivuga Jean Paul Turayishimye ni umwe mu bantu bakunda gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane ku mbuga nkoranyambaga ze akavuga ko mugiye kuzicishwa imihini leta irirwa ibahondagura ikabadiha bazira ko mudatanga neza amakuru ya Jean Paul Turayishimye. Nje ikimbabaje rero nuko nje Paul ntacyo twavuganye kandi ibyo avuga rwose ni ibinyoma birambabaje cyane kuko nari nzi ko Jean Paul ari umwana ukoresha ukuri ariko noneho yabaye umunyabinyoma. Nese n'igihe wamuhamagaye ngo mubwire ngo hano barampohotera amakuru y'uko wenda yakoranaga n'agatsiko k'iterabwoba ka Kayumba Nyamwasa se ko waba warayamenye
Eye nari mbizi narabimenye. Umaze kubimenya reka nkubwire. Wagerageje kumubwira. Ariko ntabwo twari tuzi ibyari byo. Urabona ko ntabyo tusobanukiwe byinshi. Ntabwo tuzi. Ariko rero twarabimenye. Njyewe naramubajije ambwira ko atari byo. Mbere yabanje kubiduhakanira. Ariko nyuma abyemeye. Aho byemereye tugerageza kubimubuza. Tumubwira ko iyo ari umukristo adakwiriye kujya muri ibyo bintu bya politiki. Kandi nta nicyo bitanze, nta nicyo byagera. Njye niko namubwiraga. Nabwira ko igihugu cyatabawe n'Imana. Kandi Imana niyo yimika igahangura ibyo bintu. Ko wagiye mbere namaze kumenya ko abana na Kayumba yagiye 2005 dore se amaze gukora impanuka tumuvanye mu bitaro Rushyashya. Kayumba yari mu Buhinde. Ko wari ko mutajyanye mwaje guhurira he muhuriza ibiki. Ko wagiye wakoze ibyaha ugakora ibikubeshaho biguteza imbere. Rero avuga ko we uko yahisemo twebwe ibyo umuntu adahitamo nk'uko undi ahitamo. Umuntu ahitamo ko yumva undi nawe akahitamo ko ashaka. Bivuze ngo we yahisemo kwigomeka. Ibyo simbizi ntiyabisobanuye atyo ariko yaravuze ati umuntu ntahitamo uko undi ahisemo. Ibyo rero turabimenya. Nyuma nza kumva bambwira ngo baratandukanye. Numva nshimye Imana ngira ngo birarangiye. Numva ko hari ibindi. Jean Paul Turayishimye amaze gutandukana na Kayumba bashwanye bapa amafaranga yuko hari amafaranga bagendaga bakusanya mu hirya no hino mu bandi bantu cyangwa se interahamwe n'ibiki n'ibiki. None ayo mafaranga Kayumba ngo ashaka kuyikubira kandi Turayishimye nawe yashakaho. Biba ngombwa ko batandukana. Bamaze gutandukana urumva hari abantu Turayishimye yari afite ubwe ku giti cye yizaniye Kayumba nawe afite n'abandi baratandukana. Turayishimye nawe yashinga iryo shyaka iryo yise ARC-Urunana. Anafatanyijemo na Tabita Gwiza umugirlfriend we cyangwa se umugore we wa kabiri Tabita Gwiza. Ntabwo nzi inzu witwa yise ko ari we mugore we. Afite na Tabita. N'utwana twe. Ntabwo nzi ko agira abagore babiri. Afite na Tabita. Bafite uko babigenza simbizi njyewe uko bigenda mu kuko njye ndisingo. Bivuze ngo muravuga ngo bafatanije iyo mirimo. Barakorana. Nyine bahujwe ubundi n'uwo murimo wo gukora agatsiko k'ibyigomeke maze none banakomerezaho kuri iyindi gahunda. Ibyo ni ibyabo simbisi. Muzehe, none wowe nyuma maze kuva kwa Kayumba ntago waje kumenya amakuru ko se nawe yafunguye iryo shyaka? Ntabwo mbizi rwose simbizi. Ndetse ukuntu nyine byanambabaje mbere ataragiye muri iryo shyaka rindi ntabwo ntese ibyo bintu wagiyemo ni ibiki. Ugiye hanze ukajya muri politiki iyo ubireka ntugiye muri ibyo bintu kuko atari byiza. None harambwira ngo se ngo papa uragira ngo twese twaba abapasitoro kuko nawe uri umupasitoro. Uri umupasitoro mu baki? Ni umupasitoro w'abadivantisiti umunsi wa karindwi. Cyakora byarambabaje nyine umuntu avuze ati umuntu wese afite guhitamo kwe. Nuko cyakora kugeza n'ubu birambabaje cyane. Ntabwo nari nzi ko ariko bimeze kuko arabeshyira na leta. Ntabwo ari mwebwe muje hano bwa mbere kuvuga ngo baraduhohotera. Ntabwo wabyumvise? Haje abandi ariko nabo batubaza ko tubizi ngira ngo yari akiri kumwe na Kayumba. Tumubwira ko tubabwira ko twabyumvise batubaza ko tuvugana. Turababwira ko tuvugana tumubaza amakuru tugamusubiza nk'uko yagiye. Ndetse ndanababaza ndetse murashaka ko tutazajya tuvugana? Ati ntabwo wareka kuvugana n'umwana wawe. Nta bindi tuvugana ni muraho. Umeze mute? Ibya leta ibyo bindi bye nuko abivamo nuko ajya mu bindi murabibona. Ntabwo tubizi ariko noneho
ndetse umwe muri batubwira ko ati mwamufashe numwe ko umva umwana banye mwana koranye wadufashije nawe mukavugana ati mwanomeroze yego turazimuha atubwira ko bazagaruka ntibagarutse ahubwo ni mwebwe mugarutse Jean Paul Turayishimiye batubwiye kibi nta kintu twaraganiriye barigendera rero ibyo ngibyo nawe sinzi ntituramwumva ngo yumve avuga ngo hari icyo twabaye cyangwa nawe ngo atubwire ati ko numvise ngo mumeze mutya ibyo nibyo byantunguye ntabwo rwose ntibinzi ko hari ikibazo cyo kuvuga ngo hari akabazo dufite hari iki niba bivuga Jean Paul Turayishimiye rero ngo nk'umwe mu bantu bafashe ku mbunda cyangwa se nk'umwe mu bantu ngo bahoze ari abasirikare akaba ndetse yaranakoranye na Kibamba mu bantu batera ubwoba cyane ubita Kayumba Nyamwasa akaba yemeza ko bari hafi kuza gufata igihugu cy'u Rwanda ntacyo bafata ari numwe mu babyemeza ko rwose ngo vuba na bwangu si byo umuntu yibwira ko atari ko bigomba kuba ntacyo bafata ndagira ngo wenda mu butumwa bugufi ugire umubwi kuri icyo kintu cy'ibyo ajya avuga ubanze umunsubirize umubwize ukuri nk'inararibonye icyo umubwize ukuri ni iki cy'uko bagifata se nyine umubwire wenda kuko hari intekerezo zicurama umuntu akabyuka mu gitondo akarota inzozi z'akazishyira hanze wenda nabo bararota ariko icyo nshaka kukubwira ni uko imana niyo yakoresheje abahagaritse intambara z'iki gihugu ni imana ikoresha abantu kuko ikoresha abantu abantu bapfuye muri u Rwanda ni benshi banjye abacu bashize ni benshi twabuze imiryango tubura n'uwacu wari uzindutse azindutse uwo akurikira none imana yakoze icyo izakora n'ibindi yewe icyo nsenga icyo dukora dusengera iki gihugu amahoro dusabira ubuyobozi bwacyo kandi ntabwo biriya nabyo ibyo ngibyo byo kuvuga ibintu niba koko abivuga bitari byo n'imana ntibyemera kandi ni uko abayobozi bose bashyirwaho n'imana niyishyiraho abayobozi ntabwo wavuga ngo ngende ashaka kuyobora ngo birakunda rero nta bindi navuga njyewe wowe ku bintu Jean Paul Turayishimiye avuga ngo by'uko vuba na bwangu bari hafi gufata igihugu we n'abandi bantu bari mu gatsiko kamwe wowe urabitekerezaho iki bo rero yenda nkurikije icyo umukecuru avuze ibyo umuntu atekereza ntabwo ari byo abona ubungubu icyatumye ubu butegetsi buriho si kubw'umuntu ku giti cye ni imana yabishatse ubu rero uvuga ko bagiye gufata igihugu ese bazagifata biturutse hehe ese ibyo bintu by'ibinyoma byo umuntu avuga hari agaciro bifite imana yatuma ibyo yivugira ubwe ngo bagiye gufata igihugu bazagifata se baturutse hehe ntago mbizi igihe rwose urumva we sinzi nawe ha inzozi ze zimwerekeza akumva azagifata dorerwa ku mbuga nkoranyambaga avuga byinshi cyane avuga ko icyakora nkuko nabivuze icyakora turababaye kuko nta kibazo dufite nta n'uwo twigeze dutakira nakubwiye ngo duturanye n'abayobozi b'umudugudu nta kibazo twigeze tugira ntacyo twigeze dutaka nta n'icyo njyewe nanamubwira mba rero ibyo bintu aho biva ntabwo mbizi koko niba bivuga njye ndumva byantangaje rero imana icyo nsaba ni uko n'ubu ngubu ndacyamusengera kuko ni umwana wanjye kandi ifite iyo nshingano yo kumusengera kugira ngo ahinduke nahinduka imana izabifashije nadahinduka agahitamo n'ubundi ni benshi banga kumva ibyo imana ivuga bagira ibindi bahitamo kandi bitabajyana ku mana nyine rero nta kindi numva njyewe twavuga nta kintu tuzi ntitwari tunabizi usibye ko tuzi ko yagiye mu mashyaka ibyo turabizi ntituyazi uko yitwa
Nalo nakubwiye ko yavuye kwa Kayumba. Ndibwirwa n'abantu nabyo. Nyine kuko abantu bato baragenda bakagera kuri. Ahora no ubugane akavuga ati baratandukanye ndavuga nti Imana ishimwe ngira ngo birarangiye. Ko bitarangiye rero. Nakamuze mutu w'Imana nge nta kindi twavuga. Umukecuru akantu yakomojeho avuga ngo burya ari abantu bigomeka no ku Mana n'ibiki byose mita nibuka kuri pastor umugabo witaga Eri uramuzi Eri ngo muri bibiliya bavuga ko yarafite ngabahungu batanu urabyibuka yafite batatu noneho ngo abo bahungu bakajya bazana ngabakobwa mu rusengero rw'Imana rw'umutambyi ubazo Eri yabaga ku rusengero noneho n'abahungu be bakabaho ngo ku rusengero ngo barabahungu bikwerere bakuru cyane ubwo noneho ngo bakajya bazana nk'inkumi aho ngo ku rusengero sinzi ibyahaberaga gusa bahazana nk'inkumi bibiri irabivuga agara amagambo nihimbiye ubwo noneho Eri ngo yajya gukabukira akajya kuko yari afite akajwi gatoya kandi ari umutambyi ngo akajya akabukira ngo avuga ngo ariko ngo Imana ngo izaba hano nyine akabyoroshya ubuze ntibimeze nka bya bindi nyine bya wenda Jean Paul kuba rimwe na rimwe iyo muvuga nyuta mukabukira kabiri mu mpamvu gikomeza gahunda ye cyakora Jean Paul kandi yenda sina Jean ariko ni Paul turayishimye yego ivyo rero siwe nabyaye wenyine n'ubu ndavuga ngo yenda cyatumye bagenzi bava kuri yise no kugira ngo batazajya mu bintu bitari byiza nk'ibyo pura rimo ntabwo rero ntabwo navuga ko abana banje Paul akiri kumwe na bene nyina ntabwo nigeze nshyigikira ko batandukana bava mu buryo bw'Imana kandi nkubwire no navuga ko no kuntinya barantinyaga kandi baranyubahaga yego ariko ntabwo mvuga ko ubu ngubu navuga ko yenda Paul cyatumye ajya muri ibyo ngibyo kandi naramubwiye nubundi ntabwo nti ibyo ugiyemo ntabwo ari byiza ariko arambwiye ati papa ntabwo twese twaba ba pastor ntabwo rero ntabwo ibyo byo njyewe ku ruhande rwanjye yenda na nyina arahangaha ariko ntabwo nigeze norohera umwana ngo ajye mu bintu ndashaka kandi abikore ntabwo byigeze bibaho ntabwo mbizi nge rero sinshaka no gutinda cyane mu mayira tuganira ku bintu bimwe dusubira mu bindi ndagira ngo noneho nka papa ugira ubutumwa umugenera imbere y'abanyarwanda muri rusange none na mukecuru nawe umugenera ubundi butumwa numvise kuri na pastor ariko burya ntago twavuga gusa tutanamusengeye ngo turebe ko wenda yahindura gahunda y'ibyo arimo nibyo irigavuga tukamusengera nanjye dufatanyije rwo burya nanjye merwa umusengesho kera kuki se wayavuye oya nasenze mu gitondo nasenze mu gitondo urumva ni kera amaze guca amasaha agera muri ane ndaza kongera gusenga ngiye kurya ndagira ngo rero umugenera ubutumwa nk'umuhungu wawe uvuga ku mbuga nkoranyambaga ashyashyariza agumura abaturage apfobya harabika leta ndagira ngo umugenera ubutumwa Paul birambabaje cyane muri uyu mwanya kandi uzi ko nigeze nkubwira ko ibyo bintu bya politiki udakwiye kubishyamo nashimye Imana igihe wagendaga ujya muri iki gihugu ujya mu ukagera muri Amerika ariko ikintu kimbabaje ni ukumva amagambo uvuga uyavuga kuri twebwe ngo iyi leta yatujije umutekano ibyo uvuga ni ibinyoma ubu njye ku ruhande rwanjye icyo nifuzaga ko twabonana kandi nanone nkuko nabikubwiye mbere nkubwira nti ibintu wagomba kubijyamo noneho rero ugeze n'igihe ubeshyera leta ngo baraduhohotera nese twabikubwiye kandi ibyo rwose ni ibinyoma ijana ku ijana hano dufite umutekano ndagira ngo rero nongire nkubwire kuko nakubwiye bwa mbere
kukubwira nti ibyo wagiyemo ntabwo ari byiza wowe ukambwira ngo mbese nashakaga ko mwese muba pasoro ariko kuba umupasoro ntacyaha kirimo ariko ndagusaba ngo ureke ibintu by'ibinyoma Paul nari nzi ko ukoresha ukuri ariko none ukuri nta kufite icyo ngusaba yenda ntitubonanye ngo ku maso kandi aricyo nifuzaga ngo ibyo urimo ubivemo kuko ibyo urimo nutabivamo niwe bizica icyo ngusabye rero byari kuvuye umunsi ko nashakaga ko ntongera kumva bavuga ngo urasebya igihugu uvuga nabi nk'abandi bose bari hanze noneho numvise n'andi makuru ngo ufite undi mugore siporo ni iki ufite umugore wawe kandi mwarabyaranye nibi byo bavuga ari ukuri simbizi ariko ndagusabye uve muri ibyo bintu urimo imana ni imfasha nawe ikagufasha tube mu ruhande rw'imana ariyo dukorera gusa nta kindi ariko ndagusabye ijambo ry'ibinyoma uriveho uyivuga ukuri nk'uko kuri ukecu nawe ugira ubutumwa umugenera ndi mu gihugu nta kibazo mfite abana bayobora haturaturanye ndi umubyeyi wabo nta kibazo dufitanye nta n'icyo baratuvugaho nta n'icyo narinze ibi ni mwebwe tubyumvamo ariko twumvaga nyine ngo aravuga ariko ibyo avuga ntabwo twari tubizi ariko tukumva ngo aravuga ngo asebya leta ariko ibyo kuvuga ngo tuzi ngo asebya mu biki abandi baturage bo ku ruhande ahangaha ntabwo ujya bibereka ibyo avuga abafite za telefoni zibigaragaza hari n'abamuzi se abaha muntu ahangaha sinzi ko banamuzi ntabwo bamuzi rwose bamubonye yazaga hano ari umusirikare mu rwanda akaturamutsa akigendera urumva yabaga yaje mu rugo ari iwabo ariko byo kuvuga ngo abaturage se baranamuzi uwo bari bazi ni uwamukurikira uherutse gupfa ni we wabaye muri amerika mbere ye akaza yizeyo araza arongera asubirayo aguye mu minsi ishize umwaka urashize yishwe n'iki urarenga yakoze impanuka ariko ntabwo rwose ntabwo bamuzi ntawe umuzi nta n'uwatubwira ngo uyu wenda barabyumva bakumva ari umuntu w'ahandi ntabwo tubizi pe ntawe uragira icyo tubwira kuri uyu mwana ndagira ngo umunsi uhurize ariko ubanze n'umusubizo imbere ya kamera ariko reka nkubwire mbabarira ntacyo ibyo mumbwiye birahagije ntabwo muramutse se ngo iki none nazo ntabwo twanamusengera se basi wenda tumusengere ibyo byose turabikora reka tubikore noneho basi tugire tunigendere n'ubundi wamugane tumusengere waba twemerera cyane rwose ubwacu yari isengesho ryanjye tujya ngo buriya reka dusenge data ushobora byose tugushimiye aba bashyitsi bageze ahangaha kandi uzi icyabazanye kandi natwe mu ruhande rwacu cyatubabaje kumva umwana wacu avuga ibitari ukuri kandi nk'uko ijambo ryawe ritwigisha ko tuzamenya ukuri kandi ukuri ari nako tubatura ariko iyo tuvuze ibinyuranye n'ibyo ushaka tukavuga ibintu by'ibinyoma ntabwo bigushimisha tubabajwe rero n'uko umwana wacu avuga ibintu bitariho anavuga ko tutamerewe neza ariko dusanze ko ibyo ari ibinyoma icyo ngusabye rero data ndagusabye kugira ngo ibinyoma bya Paul umwereke ingaruka yabyo ko atari nziza abivemo agaruke mu nzira yawe ni twifuza kandi turashaka tukeneye amahoro muri iki gihugu turagusabye rero kugira ngo abakivuga nabi batsindirwe mu izina rya Yesu twiringiye ko uzadukorera ibikomeye nk'uko wabidusezeraniye kandi ibyo tuzi twebwe byaduhesha amahoro urabukurikirana cyane mwami ndakwinginze kugira ngo iki gihugu cyacu ugihe amahoro kandi abatagishakira amahoro batsindirwe mu izina rya Yesu
ibyo tubigusabye twiringiye ko tuzabibonera mu izina ry'umukiza wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Ndagira ngo rero mbwire Jean Paul nanyu mugendere ubutumwa bwene. Umusaza irisengisha senze ntagari ry'impfabusa. Wo kabyarawe niba koko ubona bikwiye ko uhindura gahunda urimo ndetse n'imyumvire n'ibitekerezo bibi ushatse wabikora ko rwose irisengisho rya muzeni rigende ripfuye ubusa.